Ikaze nanone kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi tugiye kuganira ku biribwa umubyeyi utwite ashobora kurya bikamufasha kubyara umwana ufite ibiro bishyitse cyangwa se ibiro bihagije. Muri kumwe na Dr Gasangwa Patrick. Uko bizwi, umubyeyi wese iyo atwite aba afite ibyifuzo byo kuba yabyara umwana ushyitse cyangwa se ufite ibiro bihagije. Tugiye rero kurebera hamwe ibiribwa bimwe na bimwe cyangwa se amafunguro umubyeyi yafasha kugira ngo aze abyare umwana ubyibushye. Icya mbere twamenya ni uko umubyeyi utwite ndetse akaba yifuza kubyara umwana ubyibushye, agomba kwibanda kurya amafunguro y'ibinyamavuta y'umwimerere. Ibinyamavuta y'umwimerere ni ukuvuga ngo atari ibyo mu nganda, twavuga ibirimo avoka, ubunyobwa n'ibindi, ndetse akanyuzamo n'ibindi biribwa byo mu nganda bifite amavuta nka mayoneze, marigarine, foromaje cyangwa se amavuta y'inka. Gusa umubyeyi akibuka ko ibi biribwa byose biba byatunganyijwe mu nganda atari byiza kubyihata, ahubwo akajya abirya anyuzamo abisimburanya n'ibindi kandi bitari buri munsi, kandi akabishyira mu mafunguro yandi atabirya byonyine. Murumva ko iyo tuvuze voka, ubunyobwa, za marigarine, za mayoneze, ibyo byose tuba twibanda ku mavuta y'umwimerere cyangwa se n'ayo mu nganda, ariko byiganje cyane kuri poroteyine. Poroteyine tuzi ko ari ibyubaka umubiri, rero bishobora gufasha n'uwo mwana uri mu nda kuba yabyibuha. Umubyeyi kandi agomba kurya ibiribwa bikungahaye kuri poroteyine nk'uko twari tubivuze, birimo nk'amata, amagi, inyama zitukura, kuko ibyo byose bifasha umwana gukura vuba kandi neza, dore ko ibyo biribwa biba binafite fer cyangwa se iron na calcium bikomeza kandi bigakuza amagufa y'umwana. Urumva ko rero bino ari byiza kubirya. Ibindi biribwa umubyeyi agomba kwihata kurya ibishyimbo, amashyaza, soya n'imboga rwatsi, nabyo bifasha umwana uri mu nda gukura neza. Murumva ko rero nabyo nka soya, poroteyine, soya, amashyaza, ibishyimbo, byose biba birimo za poroteyine zirafasha umwana gukura neza. Ibyo rero ni byo biribwa bya mbere umubyeyi ashobora gusimburanya mu mafunguro ya buri munsi mu gihe atwite, maze bikamufasha kubyibushya umwana uri mu nda, akazavuka ari munini kandi afite n'ubuzima bwiza buzira umuze. Murakoze cyane, mwari kumwe na Dr Gasangwa Patrick, tubakangurira gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo n'izindi videwo tuzagenda dushyiraho mujye mubasha kuzikurikirana. Murakoze cyane, mukomeze kugira ubuzima bwiza.